Filime y'uyu munsi ni uko tuyitangiye umugore n'umwana bari mu mugezi bari gushaka amabuye y'agaciro. Ubwo umwana yari yicaye abonekerwa n'umukobwa amuhamagara ati "Darling," ati "ngwino nkubwire." Darling ashyira umwana we hasi, arangije aramusanga mama we, ari nako rwose akomeza guhiga amabuye y'agaciro atitaye ku biri kuba. Umukobwa mwiza aramurembuza Darling, arangije aramusanga, agenda amusanga kuko ari kumuhamagara. Mama we aramubaza ati "Darling, urajya hehe? Atugiye hehe? Garukira aho ngaho, imbere ni habi cyane, warohama." Ati "Darling, ndakwinginze, ngwino, garuka." Aranga, akomeza gusatira. Mama we akomeza kumuhamagara ati "Ndakwinginze mukobwa wanjye, garukira aho ngaho." Darling arakomeza aramusanga, ari nako na mama we amusanga kugira ngo arebe icyo akurikiyeyo. Arangije aramwereka ati "Do." Ararebye, abona ni umwana wicaye mu ibafu. Wa mukobwa wamuhamagaraga ahise ahinduka umwana wicaye mu ibafu aho bakoreraga, hafi y'aho bakoreraga bacukura amabuye y'agaciro. Mana nyagasani, ibi bintu ni ibiki? Umukobwa wahamagaraga Darling ahise ahinduka umwana mu ibasi, namwe murabibona rwose. Kumbe umwana yicaranye ibuye ry'agaciro, ari naryo bahigaga, bahiga umunsi ku munsi. Uyu mwana abana na mama we, bakora akazi ko gushaka amabuye y'agaciro bakayagurisha, ariko ntabwo biba byemewe. Barishima cyane. Mana nyagasani, nyagasani arababonekeye. Ese Mana yanjye koko, ibi bintu nabinganya iki? Urakoze cyane. Ni kenshi cyane twashakishije ubutunzi turabubura, tugaruka kuri uru ruhande. Uyu mugabo n'uyu mugufiya nawe rwose urababona, hari uwo bajugunyaga mu mugezi. Ese kubera iki bari kujugunya uyu murambo cyangwa se uyu muzigo mu mugezi? Bahindukiye babona umuntu cyangwa se babona abagabo bajugunye umurambo mu mazi, uratemba, ari nako uyu mugabo avuga ati "Noneho buri kimwe cyose ni good, ubu ngubu tugiye kubikurikirana neza." Aba nabo barabibona, barabyitegereza. Wibuke bamaze gufata ibuye ry'agaciro, ari nako uyu mukobwa urarembuje Darling ababwira ngo "Muve aha mugende, mugire vuba." Ati "Muveho mugende, muterure uwo mwana, muve aho mugende." Ati "Ndabinginze." Bahita bashyushya nabo, barangije bafata umwana, ahereza rya buye, arangije aterura umwana, bava aho bagende, kuko uriya mukobwa ariwe wahagurukije Darling arimo arababwira ati "Muve aha ngaha mugende," ati "vuba vuba, ndabinginze." Baragenda bafata umwana. Ese biraza guherera hehe? Ese uno mukobwa ni muntu ki uri kuza? Ese ni umumarayika uri kubabwira ati "Mugende"? Baca aha ngaha rwose, barimo bazamuka, hari uwo babonye. Mana nyagasani, ese babonye nde? Barikanga. Kurikira intambwe ku yindi, uraza gusobanukirwa. Aba nabo bakimubona bahita bahindura icyerekezo bajyagamo, barangije bajya kwihisha. Ese kubera iki babonye uyu mugore ufite kariya kabando mu ntoki bakihisha? Ese ni ukubera iki? Ese biraza guherera he? Bahita bagaruka aho bari bari, aho bakoreraga. Babonye uno mumama cyangwa se uno mukobwa amanuka yitotomba rwose, ati "Uyu munsi ngomba guhangana buri umwe wese ushaka guhangana n'amategeko twashyizeho." Bivuze yuko rwose aje guhangana n'abantu bakorera muri uyu mugezi bacukura amabuye y'agaciro. Ese biraza guherera he? Arababwira ati "Nta soni," ati "mwebwe nabinginze kangahe kutagaruka ahangaha?" Ati "Utubabarire mabuja," ati "ubuzima buba bwanze," ati "ubuzima niyo bwakwanga ntabwo buza kwangira ahangaha." Ati "Ahangaha twarababujije, nta kintu mwemerewe gushaka ahangaha." Ati "Amabuye y'agaciro acukurwa n'abantu babiherewe uburenganzira. Nta soni, mushyire hasi." Ati "Muzane n'ayo mwakoreye vuba." Ati "Ayo mwacukuye ari hehe? Mugire vuba, ndabinginze." Ati "Kandi mushaka kuzana ibintu byo kutinda ahangaha," ati "ndaza kubamerera nabi." Umugore agahakana ati "Rwose nibwo twari tukiza." Ati "Nawe urabibona pe." Ati "Nta kintu twigize tubona." Ati "Reka mbapime," ati "ndebe ko nayo mwafashe mukayahisha." Mana nyagasani, atangira kubapima, agenda rwose abakozaho ka kuma. Iyo uyafite cyangwa se wayahishe, ufite aho wayahishe, byanga bikunda bihita bigaragara. Arakomeza arapima cyane rwose. Umumama afite ubwoba cyane, afite ubwoba bwinshi. Wibuke hari ibuye ry'agaciro basanganye umwana, ari nako wa mukobwa yabarembuzaga ati "Muve aha mugende." Umukobwa rwose aratsinda, abuze icyo afata. Umugore ararakara ati "Ntabwo byumvikana." Ati: "Mwebwe rega ndabazi, si ubwa mbere." Ati: "Kandi ibi bintu rwose nimbafata murabasha kuba mwahanwa, mbafunga ubuzima bwanyu bwose." Arahindukira areba umwana, avuga ati: "N'uyu nguyu nawe reka mbanze mupime." Ati: "Nawe warwana we?" Ati: "Ni wowe." Ati: "Ntabwo ari njyewe, ni ukuri." Ati: "Ntabwo ari njyewe." Ati: "Wampima ukareba." Ati: "Rwose ndakwinginze, mabuja." Ati: "Humura rwose." Ati: "Njyewe nta mabuye mfite." Ati: "Birumvikana yuko niba aburiye kuri nyoko, ugombe kuba ari ku mwana." Ati: "Hoya, umwana wanjye ararengana." Ati: "Uyu nguyu yari yaje ari kwiyogereza umwana." Ati: "Nta kindi kintu rwose pe." Ati: "Ntabwo byumvikana." Ati: "Nawe ngomba kumupima nkareba, nkamenya buri kimwe cyose." Wibuke neza rwose hari ibuye bafite. Uyu mama se biraza kugenda bite? Umumama afite ubwoba cyane, avuga uti: "Mana nyagasani, turakwinginze." Umwana agahakana, avuga ati: "Hoya." Ati: "Nta kintu rwose mfite." Ese biraherera hehe? Mana nyagasani, ubatabare. Bazinduka mu gitondo bajya gushaka ubuzima, ariko bikanga. Ni umwana na nyina, ubabe hafi. Araseka cyane rwose, arishima, hari icyo yumvishe. Wibuke umwana rwose afite ibuye, afite neza rwose, turabizi. Ese biraza guherera hehe? Uyu nawe ati: "Rwose nabaziye." Kumbe wa mumarayika cyangwa se wa mukobwa ubabonekera abaraje rwose. Ese biraza kugenda gute? Uko ari kubegera, agiye kumwegera, umukobwa yakuyeyo imbaraga. Ese biraza kurangira gute? Ahita ajugunya ishashi, iragenda ihita itwikira wa mugore cyangwa se wa muyobozi wamusakaga n'umwana nawe na nyina. Ahita amubwira ati: "Ndakwinginze, va aha tugende, dore turatabawe." Ati: "Mu gihe ataracanganyikirwa neza." Ati: "Tugende, ibindi biraza gusobanuka." Umugore nawe akomeza kurwana n'ishashi ayivanaho, avuga ati: "Mugiye hehe?" Ati: "Mugaruke." Ati: "Ndabasaka mwese kandi ndabafunga, mwanzererezi mwe." Abatuka cyane, ari nako wa mumarayika cyangwa wa mukobwa afata ibuye cyane ari hejuru ya wa mumama. Arangije, ese agiye gukora iki? Nyagasani, yafashe ibuye ararizamuye. Reka turebe se agiye gukora iki? Mana nyagasani, ese birarangira bite? Niba ugeze ahangaha utarakora subscribe, yikore kandi ubashe gutunganya buri kimwe bize kugenda neza. Yamukubise ibuye, arangije arahwera. Aba nabo tugaruka kuri uru ruhande, avuga uti: "Mana nyagasani, urakoze Mana kudutabara." Ati: "Ibuye ry'agaciro riraza kuba ryaduhindurira ubuzima. Mwana wanjye, uraza kuba wasubira ku ishuri, twubake inzu, ibintu bigende neza, kandi ndakwishimiye rwose mwana wanjye. Iyi ni marayika itubonekeye. Amasengesho duhora dusenga umunsi ku munsi arakora. Imana iratwumva kandi Imana iradukunda, idufitiyeho umugambi." Imana nyagasani, barishimye, batabaye umwana, babona n'amabuye y'agaciro. Mana nyagasani, umwana arishima, Darini rwose arishima cyane. Akireba ku ruhande hari uwo yabonye. Ese abonye nde? Nyagasani, reka turebe. Nyuma we hindukiye abona umugabo. Ese uwo mugabo ni muntu ki uri kuza abahiga? Umwe muri ba bandi bajugunyaga umurambo mu mazi. Bagihindukiye bagiye kugenda, babona na wa wundi bari kumwe nawe yaje, basigaramo hagati y'abagabo babiri. Ese biraza kugenda gute? Manu ube hafi. Barakaye cyane, barimo barabahiga cyane. Bivuze ko iri buye buri wese aza arishaka kandi kugira ngo bibashe kuba ryamuhindura ubuzima. Umumama avuga ati: "Ndabinginze mumbabarire." Ati: "Nta kintu mfite rwose." Umugabo agaseka cyane, ati: "Wa mugabo we," ati: "ndakwinginze." Ati: "Mba naje gushaka ubuzima ariko biba byananze." Ati: "Mundeke nigendere." Umugabo akavuga ati: "No." Ati: "Ntabwo bishoboka." Ati: "Ugomba kuduha ibyo ufite byose, kandi ikindi ureke kudutetaho." Mama abwira umwana ati: "Va aha ngaho ugende." Ati: "Ndakwinginze, va aha ngaho ugende wa kana we." Ati: "Ibindi ndaza kubyikurikiranira." Ese kubera icyo uyu mama abwiye umwana we ati: "Va aha ngaho ugende"? Ese biraza kurangira bite? Ati: "Duhereze mama." Ati: "Turabizi neza ko ufite ibuye ry'agaciro dushaka, duhora dushaka." Ati: "Rero nta mpamvu y'uko ugomba kutugora." Ati: "Buri kimwe cyose kiraza kuba cyagenda neza mu gihe nawe watwumvishe mu buryo bumwe cyangwa ubundi." Umumama arareba, areba ku ruhande, baraseka cyane. Ese hagiye gukorwa iki? Mana nyagasani, umumama yahise ahindukira arataruka. Mwami Imana, arangije agwa mu mugezi. Aba nabo basigara bifashe bati: "Mana nyagasani, arapfuye se?" Aba ngaba nabo baguma aha ngaha bavuga uti: "Ntabwo byumvikana." Ati: "Si uyu muntu ni umwiyahuzi?" Ati: "Se ni gute ataruka ahantu nk'aha ngaha?" Ati: "Ntabwo bibaho." Uyu nawe biramucanga cyane, avuga ati: "Ibintu byose," ati, "kuki bitaduhira? Kuki twari tugiye kwibonera ibuye ry'agaciro?" Ati: "Ndabizi neza ko uriya mugore arifite, ararifite rwose, kandi twari tugiye guhindurirwa ubuzima." Ati: "None araducitse." Ati: "Tugomba kumukurikira tukareba ibyo ari byo." Ati: "Kandi nta mahoro tugomba kumuha." Ese kubera icyo aba bagabo bari kumuhiga? Ese kubera iki nuriya mama nawe amuhiga? Umwana nawe yari yamuhereje rya buye, ubyibuke neza, twabibonye arimuha igihe bamusakaga. Wa mwana nawe ahita aza ahangaha kuri uru ruhande, arangije ararihisha, avuga uti: "Mana nyagasani, ndakwinginze, basha kundinda, undinde n'ubu buzima bwose ndimo. Iri buye rwose ry'agaciro ribashe kuba ryaduhindura ubuzima uko warimpaye ukarinshyitsa mu ntoki zanjye. Ndakwinginze, ukomeze umbe hafi, Mana nyagasani." Ese biraza kurangira bite? Mu gihe akibitekereza, wa mugabo aba araje, ati: "Ahaha," ati: "Nibyo rwose," ati: "Iri buye ryaturwaje umutwe." Ati: "Ubu ngubu rero byose biratunganye, bigenze neza." Ari nako wa mugabo nawe ahagera, arangije aramwereka ati: "Do," ati: "Rya buye sha twaribonye, bro." Ati: "Urabibona utese?" Umugabo arishima cyane, arifata mu ntoki mu kamwenyu kenshi, ati: "Njyewe rwose Imana nsenga iranyumva." Ati: "Imana nsenga si bayari." Ati: "Uko byagenda kose rwose ibintu bigiye kugenda neza." Ati: "Kandi ndizeye neza." Ati: "Njye ni ibi nakubwiraga." Ati rwose umugabo nawe biramucanga, isa nkaho atishimiye kuba uyu mugabo amusanze ahangaha afite iri buye rwose, nawe yakagombye kuba yarikenyereraho. Ese biraza kurangira bite? Umwana ibuye bararimwatse, mama we yiyahuye, twabonye yiyahura mu mugezi. Ese biraza kurangira bite nyagasani? Uyu nawe atangira gusingiza, aramubwira ati: "Rwose ibintu bimeze neza." Ati: "Wa mugabo, reka manze nkubwire." Ati: "Ngewe," ati, "ibi bintu nabikubwiye kuva kare." Ati: "Buri kimwe cyose ko kizakunda." Ati: "Rero birakunze." Ati: "Nta mpamvu y'uko ugomba kubabara." Umugabo arababaye cyane, nawe yari yatangiye gupangira ibuye. Umwana nawe akamubwira ati: "Mumbabarire ni ukuri mwa bagabo mwe." Ati: "Nta bundi buzima, aha niho ubuzima bwacu bwari buri." Umuntu akamubwira ati: "Warwana wiceceka aho ngaho." Ati: "Imana yaremye abantu kugira ngo babashe kubaho, babashe no kubona ibibatunga." Umwana afata wa mwana nawe ahita yirukanka, arigendera, abata aho ngaho, kuko yabonaga ko rwose aba bagabo nta mpuhwe bamufitiye kandi bagomba kuba bamugirira nabi. Uyu yatangiye kwikanga, atangira kwikanga mu rubavu, yumva ababara cyane. Ese bigenze bite? Uyu nawe agira ubwoba cyane, aratungurwa, ati: "Ntabwo byumvikana." Ati: "Urababaza se wumva ubabazwa n'iki?" Kumbe ku ruhande wa mukobwa cyangwa se wa mumarayika afite udupupe tubiri tungana n'abo bagabo babiri, akanze agapupe kamwe arakavuna, uyu mugabo ahita agwa hasi na rya buye ararita. Uyu nawe rwose ku ruhande aracyashinyiriza cyane, ari nako wa mukobwa ahita avuna ukuboko kw'agapupe kamwe. Uyu nawe arababara cyane, arangije ata ubwenge, ahita yikubita hasi, na wa mukobwa twa dupupe tubiri ahita aduta, ari nako aseka cyane rwose yishimye, ati: "Wow," ati: "Buri kimwe cyose." Tugaruka ku rundi ruhande, Darren arakirukanka, agicika, akibunza amagara ye. Uyu nawe rwose mama we aba aramwitambitse cyane, ati: "Mwana wanjye," ati: "Humura, ibintu byose bimeze neza." Ati: "Uwiteka aracyaturinze." Ati: "Nari nkutegereje," ati: "Kandi ndishimye kuba nkufite." Umwana arishima cyane, arangije amufata ukuboko baragenda. Ese nyagasani, twari tuzi ko uyu yapfuye kuko twabonye yiyahura. Arangije aramuzana, amushyira mu modoka, amuhereza akandiko, aramubwira ati: "Mwana wanjye, aka kandiko nkuhaye ni aho ugomba kujya kugurisha ibyo ngiye kuguha." Ese agiye kumuha iki? Ati: "Mwana wanjye," ati: "buri kimwe cyose Imana yaduhaye umugisha kandi ubuzima bwacu bugiye kugenda neza." Ati: "Ahantu ugiye kugenda," ati: "ni ahantu h'umugisha cyane." Ati: "Kandi ugende ndi kumwe nawe." Ati: "Kandi nzajya musengera." Ati: "Mama," ati: "kuki ugiye kumbwira ngo ngende?" Ati: "Humura," ati: "ndabizi neza yuko ibintu byose Imana ibirimo kandi dufite umugisha." Atakirira ibuye, ugende urigurishe, ujye aho ngaho nkubwiye, ubuzima bwacu bugomba kuba bwahinduka. Ati: "Nanjye meze neza." Ati: "Kandi ubuzima bwacu ni neza cyane." Ibuye birangiye baribonye, umwuka bishimye, bameze neza cyane. Umwana amubwira ati: "Ma," ati: "tujye dukomeza dusenge, biriya byose ni Imana ibikoze." Kandi koko rwose ni Imana ibikoze, babonekewe aho bakoraga. Mbabwira ngo mujye musenga, mwizere Imana, buri kimwe cyose kizakunda. Mbabwira ngo ndabakunda.